Ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'akababaro ku Banyakenya, aho umuyobozi wabo Raila Odinga byarangiye aguye mu gihugu cy'Ubuhinde, aho yari amaze igihe kinini cyane arwariye muri iki gihugu cy'Ubuhinde. Byaje gutangazwa rero ko yaje kwitaba Imana, aho yaje gushyirwa mu ndege akaza agaturwa ku kibuga cy'indege cyo muri Kenya. Abaturage rero baje gukora imyigaragambyo idasanzwe kugeza ubwo hari abaturage benshi baje kuhasiga ubuzima, kubera ko bari bagiye ku kibuga cy'indege cya Kenya bategereje umurambo wa Raila Odinga. Uyu Raila Odinga rero indege yaje kuza abaturage bamaze gutagatinga igihe indege iri buze kugerera ku kibuga, aho bari bamaze kuvuga ati igihe cyose indege iri buzire iradusanga ku kibuga cy'indege. Abaturage baje ari benshi, bamwe buzura stade abandi buzura ikibuga cy'indege bategereje indege yari buzane Raila Odinga, aho bafashe iyi indege yari buzane Raila Odinga bagahindura kode yayo bakayita RO001, bisobanuye Raila Odinga 001, aho nyine bashakaga guhereza icyubahiro indege yazanye umurambo wa Raila Odinga. Indege ya Raila Odinga rero yaje kuvamo abantu benshi bagiye batandukanye, harimo umukobwa wari ufite ingofero y'urugara, ni ingofero y'icyubahiro y'ubuyobozi Raila Odinga yakundaga kwambara. Tudatinze rero, uyu Raila Odinga afite amateka menshi mu gihugu cya Kenya, afite ibigwi byinshi cyane bigiye bitandukanye, aho hari ikintu yavugaga abaturage akabwira abaturage ati wenda nimugabanye imyigaragambyo cyangwa se nimuhagarika imyigaragambyo, abaturage bakamwumva kurusha uko bumvaga perezida wabo. Uyu Raila Odinga rero yavutse mu mwaka w'1945, n'ubundi avukira mu gihugu kirimo politike, aho papa wa Raila Odinga niwe vice perezida wa mbere wabaye mu gihugu cya Kenya. Uyu Raila Odinga rero yakomeje kujya agenda yiyamamariza ubutegetsi mu gihugu cya Kenya, aho yiyamamaje inshuro zirenga 5 zose, agenda atsindwa, ariko zimwe mu mpamvu zatumaga atsindwa agenda agatangaza ko bashobora kuba bamwibye amajwi. Uri ko yatangazaga ko rero bashobora kuba bamwibye amajwi, abaturage bajyaga mu muhanda bakigaragambya, bagakora akarasisi, ubundi ibintu bigakomera. Uyu Raila Odinga rero ni umuntu wari ufite igihugu cyane akamaro, cyane ko yagiye afungwa inshuro nyinshi azira guhirika ubutegetsi, n'ubundi yafungurwa akaza yagera hanze akongera agafungwa nta gihe giciyemo. Uyu Raila Odinga rero yaje kuba nyine yakitaba Imana. Ni inkuru iteye agahinda kenshi ku baturage batuye muri Kenya, kugeza ubwo baje guteza umudugararo ku kibuga cy'indege cyo muri Kenya. Abasirikare babonye ko bitari buze kuvamo, batangira kugenda barasa hejuru. Ubu ngubu hamaze gutangazwa abantu 3 bamaze kwamburwa ubuzima, bitewe n'uko burya kurasa mu bantu benshi ntabwo ari ikintu cyiza niyo warasa hejuru, kubera ubwinshi bw'abantu hagenda hagaragaramo imibyigano, abantu bamwe bakagenda bitaba Imana bitewe n'uburyo bagiye bakandagirana bagwiriranaho. Byaje kuba ari imvururu ziteye ubwoba rero ku kiriya gihugu cya Kenya, abantu benshi nyine bagiye bavuga ko bababajwe n'inkuru y'urupfu rwa Raila Odinga, aho abantu benshi bagiye bavuga ko yari afite inshingano nyinshi, yari afite runini igihugu cya Kenya, ariko birangiye yitabye Imana. Uyu rero Raila Odinga afite ibigwi byinshi, ntabwo twabivuga tubirangize, ariko ndagira ngo nkubwire ko ibintu byose muri Kenya byahagaze. Nta muntu uri kujya mu kazi, nta muntu uri gukora kubera urupfu rwa Raila Odinga. Ni inkuru y'incamugongo, ni ibintu bidasanzwe rwose. Ubu ngubu abaturage bo muri Kenya bafite imyigaragambyo iteye ubwoba, kugeza ubwo batari kwemera ko Raila Odinga yishwe n'indwara, ahubwo batangiye kugenda noneho batangira gusesengura politike ya Kenya, binjira muri politike. Uyu Raila Odinga rero yari umuntu wavugaga rikijyana nk'uko twebabwiye mu gihugu, aho yatangaga speech abaturage bakamwumva kurusha uko bumvaga perezida wabo. Ni umuntu wagiye ugira ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye yagiye akorera abaturage, ndetse yagiye agira uruhare rukomeye muri politike y'Abanyakenya, aho buri wese yumvaga ko Raila Odinga abafatiye runini mu gihugu cyabo, kugeza ubwo ngo hari ibirego cyangwa se hari ibyo abaturage bashakaga kumvikanisha ntibyumvikane, ariko uyu Raila Odinga akabasha kubyumvikanisha bigakunda. Uyu Raila Odinga rero yari afite umwana w'umukobwa, ni umwana wakundaga papa we cyane, kugeza ubwo ngo kwiyakira byamunaniye, akomeza kugenda arira cyane mu ndege ndetse no ku kibuga cy'indege, aboroga mu buryo buteye ubwoba. Indege rero yaruzanye umurambo wa Raila Odinga, yageze ku kibuga cy'indege, ikimara guparika itangira kujya igenda irekura ibintu bimeze nk'amazi ndetse n'izindi ndege zose zari zihari, kugira ngo ihereze icyubahiro umurambo wa w'uyu Raila Odinga. Byari biteye agahinda, biteye n'isoni uburyo abaturage bariraga, kugeza ubwo abasirikare bo mu gihugu cya Kenya batangiye kugenda barasa hejuru, abantu bagenda babyigana. Ubu tuvugana hamaze kugaragara abantu 3 bose bamaze kwitaba Imana, bitewe no mu byigano wari uhari, cyangwa se n'imvururu nyine yatewe n'abasirikare. Burya kurasa nyine mu baturage kiba ari ikintu kirisa kirirego, cyane cyane nk'aba ngaba baje mu gikorwa cy'ubutabazi, biba ari ibintu bidasa neza kandi bifite ikibazo gikomeye.